Ye baba we, ndababaye kweri. Uko Bwiza yananiwe kumvikana na Kitoko bikarangira ataririmbye bya bindi byiswe ngo ni impanuka. Yeswe, yeswe, yeswe! Uti bimeze bite rero? Ubundi muzi ko iyi Summer Country Tour irimo abahanzi harimo Bruce Melody, The Ben, Kitoko ndetse na Bwiza. Abantu benshi bibazaga impamvu ngo niba harimo abahanzi bane, ni gute abanyamakuru cyangwa se ababloga cyangwa se abandi bantu bahora bibanda ku bahanzi babiri gusa, ugasanga bibanda ku muhanzi Bruce Melody ndetse na The Ben, noneho Kitoko na Bwiza ukagira ngo nta nubwo bigeze banaboneka muri iyo show. Ariko ntabwo ari ibyo ndi gushaka ngo tugarukeho. Njye ndi gushaka kwivugira impamvu Bwiza atigeze aza kuri stage cyangwa se atigeze aperforminga nk'abandi ngo aze ku rubyiniro. Uti byagenze bite? Management ya Bwiza yashakaga ko ibi bitaramo bizagirira Bwiza akamaro gakomeye cyane cyangwa se akamaro kanini katari ako kumuhereza amafaranga gusa cyangwa se gukuramo amafaranga, ahubwo bikaba ari ibitaramo bizatuma Bwiza yerekana ubuhanga bwiwe cyangwa se yereka abantu uti ashoboye iki. Muri urwo rwego rero, management ya Bwiza yari yateguye ibintu bidasanzwe kugira ngo umukobwa waho ahanyurane umucyo. Uti byari ibihe rero? Nk'uko muri kubibona muri video, muri kubona yuko hari hateguwe ibyapa byinshi byari byanditseho Bwiza. Muri kubona stade yose rwose yari yuzuye Bwiza rwose, Bwiza ari hejuru. Ubona yuko yari yateguye bidasanzwe. Noneho n'ikirenzeho, yari afite cyangwa se hari abantu bari bagiye bambaye nyine imyenda yanditseho Bwiza mu rwego rwo kumwereka yuko bamwishimiye cyane aho ngaho mu karere k'iwabo i Bugesera. Ariko ibi ngibi ntabwo bari babitekerejeho Bwiza gusa cyangwa se ntabwo byari bigenewe Bwiza gusa, ahubwo ni uko byari bigenewe n'umuntu bita Kitoko, ariko we Kitoko akazabikorerwa cyangwa se bakazabimukorera mu karere ka Rubavu. Ariko ibyo reka tube tubiretse, ahubwo tugaruke ku makimbirane yabaye hagati ya Bwiza na Kitoko kugira ngo bya bindi byavuyemo Bwiza ataza stage. Uti byagenze bite rero? Umuntu bita Bwiza bari mu gikari yabwiye abashinzwe cyangwa se abari bari muri team yari gutegura ibyo biboro, aza kubavuga yuko Kitoko yabanza noneho Bwiza agakurikira, ngo kubera ko buriya ngo Bwiza yari yateguye ibintu bidasanzwe ku buryo abanje kuri stage atakora nyine ibyo bintu neza cyangwa se atakora nyine nk'uko yari yabipanze, ibintu nyine byahita bimupfana. Ariko umuntu bita Kitoko akimara kurita mu gutwi cyangwa se Bwiza ari kumupfukamira amusaba imbabazi ati wareka wareka, umuntu bita Kitoko yahise abitera utwatsi cyangwa se ahita amuhenera, niko bajya babivuga mu Kinyarwanda. Aramuga ati reka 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 reka, ibyo bintu ntabwo byakunda, ngewe Bwiza ntabwo yambanziriza imbere cyangwa se ntabwo byashoboka. Kitoko yatanze impamvu, ariko nyine baranamwinginga, baramubwira ati ibingibi gutya ntabwo ari ukugusuzugura, ahubwo ni uko turi gushaka gufasha umuhanzikazi Bwiza kugira ngo agire ikintu ageraho. Ariko umuntu bita Kitoko aravuga uti reka reka, ibyo bintu nta nubwo njye nanabyumva, nta nubwo byanashoboka. Kitoko abyanga gutyo. Ubu nibwo rero umuntu bita Bwiza yavuze uti nanjye nakurikiye umuntu bita Kitoko cyangwa se ntagiye kuri stage ndi ku mwanya wa kabiri, ibyo bintu nanjye ntabwo nabikora cyangwa se nta nubwo nanajya no kuri stage, byose byaba birangiye. Ati ahubwo niba mudashaka ko nkora mumbwire. Nibwo abategura cyangwa se aba team itegura ibitaramo, simbizi, nibwo baje kumubwira ati rero niba utabashije kubanza ku rubyiniro, ubwo rero byihorere abandi bakomeze. Ubwo rero na Bwiza nawe ahita avuga uti niba ari uko bimeze, nanjye rero reka ngire ute, reka mpite naniviramo. Nibwo rero Bwiza yagize ute? Bwiza nawe nuko yahise abyanga. Ariko andi makuru avuga yuko umuhanzi Kitoko banamuhaye n'ibihumbi 400, aravuga 400 nyine byo kuba bamuhayeho basi, avuga ati atanga umwanya. Ariko umuntu bita Kitoko aranga aratsemba, aravuga uti reka reka, nta nubwo byanakunda, nta nubwo byashoboka. Nyuma y'ibyo byose rero, nuko umuntu bita Kitoko byose abyanze, na Bwiza yaragiye yicara hariya, ubwo nyine ajya mu gahinda, avuga yuko abanje ku rubyiniro atakora ibintu neza nk'uko nyine yari yabiteguye, byose nyine byaba bimubanye zero. Nuko rero Bwiza yahise afata imodoka yiwe arayatsa, ahita asohoka. Arangije ahita ajya kuri Instagram, nibwo yahise yandika uti ngewe nagize impanuka gutya gutya, mwaragiye murabisoma murabizi. Avuga yuko yagize ikibazo, ko yakoze impanuka birangira yuko nyine ngo byarangiye nyine atageze ku rubyiniro. Ngayo nguko. Ese wowe urumva ari Bwiza na Kitoko, cyangwa se urumva nyine Kitoko ari mu makosa, Cyangwa yari gutanga umwanya umukobwakazi wacu akajya hariya akahatwika? Tuganire. Hanyuma Bwiza ntiyabonetse, benshi batunguwe. Bati niba koko yatekerezaga ko ashaka kujya kuri stage nyuma cyangwa se Oya, wenda ajya kure, Bwiza yashaka kuririmba hagati. Amakuru avuga ko yashaka ko Kitoko abanza. Amakuru ya nyayo none hapana avuga ko yashaka kuririmba hagati ya Ben na Melody. Yes. Birakomeye cyane. Yashakaga kuririmba Birakomeye hagati ya cyane ibyo bintu. Abantu bari biteze Bwiza ariko ntabwo bamubonye. Byagenze gute? Kuki Bwiza ata performance? Baramuhamagaye ku rubyiniro baramubura. Bwiza yibereye kuri hoteli, ariko yari strategy yo kugira ngo baze kumuhamagara bamubure. Nibamubura bashyireho nde? Bashyireho Kitoko. Kitoko bibarwa. Bahamagara Bwiza arabura, barongera bahamagara Bwiza, Bwiza arabura, barongera bahamagara Bwiza, Bwiza arabura. Nibwo umugabo witwa Amani yabwiye Kitoko ngo jya kuri stage uririmbe. Kitoko nawe arabyanga, aravuga ati no, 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 ntabwo ndi bujye ku rubyiniro, tugomba kubahiriza amasezerano y'ibyo twumvikanye. Ngewe mpafominga ndi uwa kabiri, ntabwo ndi bufungure kino gitaramo. Bwiza nawe ahantu ari ati ngewe ndakurikira Kitoko, Kitoko nava kuri stage ndamukurikira, cyangwa mwakire Kitoko, nimumara kwakira Kitoko muhite mwakira The Ben, The Ben navaho ngewe Bwiza umukobwa w'Abanyarwanda aribwo munyakira, hanyuma Bruce Melody asoza iki igitaramo. Ibintu bibura gikurikiranwa. Abari bari muri backstage habaye intambara ikomeye cyane. Uwitwa Kitoko avuga ati njyewe ntabwo ndi ku rwego rwo gufungura amazamu, no, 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 ntabwo ndi agafu k'imvugwa rimwe ku buryo ari njyewe uri bufungure bino bitaramo. No mushaka umukobwa wanyu Bwiza aza performinge, naza performinga njyewe ntawe ndi bujye. Bwiza nawe yigumira muri hoteli. Baje kwinginga Kitoko, barakomeza baramwinginga, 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 kuko byari bimaze kugera saa 3 za nijoro. Kitoko ababera umwana mwiza. Kitoko.